Paradise Music. Washa mishumaa, weka keki juu ya meza, oh ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitaka post, waso kupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday sinyugi pombe la utalewa, ni wapisha ndio wanachelewa, zikinipanda moyo nitakulia. Nyine muri kureba ababyeyi babo babateguriye umutsima bafite n'icyo kunywa, reka tubwire Queen na barumuna be nyine bavukiye itariki umwe barangize bakate keke bose barangiza baze kutuganirira twese. Ese kumwe bwe mudafashe ariko muzakazi. Wow! Tugushimiye neza yawe, tugushimiye ko turinda buri munsi, izina ryawe hagucyubahiro. Tukweretse kandi nkaka k'umunezero n'ibyishimo, ntago bisanzwe ko aka kanya kaboneka, ariko kubera umugambi wa mwiza waduteguriye ibyishimo, izina ryawe hagucyubahiro. Aka kanya kose tugiye kuba ahantu kugobe ako kuguhesha icyubahiro, kandi umunezero wacu ubashe kugaragara imbere yawe. Tugushimiye ko byose biri bukorwe, byose biri umugisha, izina ryawe Yesu Kristo. Amen.
rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sasa unaona ikipiga kama mama. Unaona ikipiga Papa Queen na Mama Queen nkuko nyine babagaburiraga kera bari abana batabapondera ibiryo ku isahani bazabagaburira umutsima babateguriye. Mama Queen ari he? Muhaguruke nyine muze mugaburire Queen na Mico na Justine. Kata keki kata, oh kata, kata, keki ya jina lako, walishe na wenzako, tuko kwa ajili yako. Oh basi kata, oh kata, kata nikuone, kata. Picha kako nitaka post. Washa mishumaa, weka keki juu ya meza. Oh ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete Ari mu cyumba baze gushakira abana bariye kandi bacu nyine turarya tukarenzaho n'icyo kunywa. Mushakira abana bashake n'icyo kunywa, hano ndabizi ko nta na kimwe kibuze. Mumbare munyihanganire mushakira icyo kunywa byo. usiku yako nishajika. Uzaje mu cyumba. Tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sinyagi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama, walokukuza ukakuwa, nakupa na keki wema, kulinde baba. Mureke nyine duhamagare imbere ya byose turi mu rugo rw'ababyeyi kandi ababyeyi nibo babyaye noneho maze babyaye impanga z'abana batatu ni byiza pe reka duhamagare nyine ababyeyi babo bagira icyo babivugaho baratubamburira nyine baratubimbura nk'abantu bakuru bahita bahereza impano abana babo bavutse. Ikintu kiriho yaba kameramani yaba DJ yaba umuyobozi wa gahunda n'abana mwese bitabiriye n'abateguye ibirori ndabashimiye. Amashyi murumva mutanga. Ikintu cya mbere nashimira njyewe nari maze iminsi ntarahangaha mu kazi, umukobwa wanjye nawe w'imfura tumaze iminsi tutari kumwe hano ari ku ishuri, aho kubonagiza umugisha bampa akanya ndaza nawe mpurira nawe hano nsanga yavutse, nahoze amezi n'abagenzi be baravutse ariko imyaka igenda itandukana bihuriramo, ariko kubwo ubucuti bagenzi babo bafitiye naje kwitegura ibirori byabo. Ndashimira kameramani, ngashimira na bagenzi babo bateguye ibirori na DJ adasigaye na nyina wabo babashije kubitegura, turabashimira mwakoze cyane. Basaba rero wasokupenda itawakosta, leo siku yako nishajikoki, tupo rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Kata keki kata, oh kata, kata, kata keki ya jina lako, walishinda wenzako, tuko kwa ajili yako. Oh basi kata, oh kata, picha kako nitakaposta. Imana yahabaye, Imana ihakicyubahiro. Amen. Ndashima Imana ko bini ntabwo tumaranye igihe hano, ndumva ari iminota ngewe mubonye. Ndashima Imana ko iyo yari Imana yamurindiyeyo akaba yaje amahoro, biba bikomeye mu nzira, Imana yamurinze ihabwa icyubahiro. Amen. Ndashima Imana ko n'abagenzi be Imana ikomeje kubarinda, ntabwo biba byoroshye mu buzima bwa buri munsi. Imana ikomeje kuturinda twese, Imana ihabwa icyubahiro. Nishimiye ibirori byabo, Imana ikomeze kubakomeza kandi ni ukuri nibakure bajye ijuru. Yego. Hari n'undi mu brother uri hariya hakurya nyine ari kunsinyara nyijijisha umwanya nyine nowe nta kibazo. Amahoro Nyagasani. Amen. Aba ngaba ni abana b'abavandimwe, ni inshuti z'umuryango, ntabwo nanjye natanga mu birori byabo, bazakure kandi tuzafatanya kubarera inshallah, nanjye ku mpano bageneye. Nanjye ndashima Imana mbere na mbere ko ibintu twateguye bigezweho, Imana ihabwa icyubahiro. Ikindi kandi Queen mufata nka murumuna wanjye, nanjye akamfata nka mukuru we, mbese sinzi gusa ndishimye cyane, nawe namukumbuye. Rero nanjye nariri ntabwo twabura icyo tumugenera nka murumuna wacu, ni bose Imana ishimwe. Emerance na Liliane barakoze.
hari n'abandi nyine bitwa ba Genereze na Bamurange na Pacifique nabo nyine umwanya ni uwanyu. N'icyambere ni ugushima Imana kuba yatugirije amasaha izina ryayo gucyubahiro. Ikindi nyine umunsi natwe twawishimiye kuba basaza bacu na barumuna bacu bagize isabukuru. Mukomeze kugubwa n'izindi mpano twabateguriye. Ndumva nanjye nyine subizi se ntabwo nagenda ntacyo mvuze. Mu bigaragara Queen ni mubyara wanjye nubwo mutanabizi mwese. Nanjye aba ni abashuti banjye yitwa Denise na Dina ni mukuru wabo. Twavuze nyine twabimenye bitinze ariko turavuga ati nyine nta umwana avutse kandi natwe twaravutse ababyeyi bacu bamama Queen bakaduha impano. Urumva ntabwo twagenda tutabaye impano nka rumuna bacu na musaza wacu. Impano nyine mwese muri kumwe mukure kandi mugejuru. Okay. Agire nyine muye mwicaye Queen agire nyine icyo atubwira ku isabukuru ye. Nari maze igihe ku ishuri ntabwo ndetse ko byaba ariko n'inshuti zanjye nk'ababyeyi banjye cyangwa abakuru banjye mwabaye hafi ndabashimiye. Uretse kwicara niyo mukuru hari abantu bavuze ngo bashaka kukubaza ibibazo. Umuntu waba witeguye uri update yo kumubaza ibibazo yahaguruka akamubaza. Umushuti wacu yatubwira imyaka yashushe. Akoze yujuje imyaka 15. Ndi muntu ngenda mubaza nyuma nta kibazo. Kweli nyine ni iki kintu cyagushimishije mu bintu byose twagukoreye? Ngewe nahamagaye mama arambwira uti bagiye mu nkambi ngo ntume kwa mudogo nabo barashyira baraza arambwira uti bakubwira uti ntabwo wemewe kumanuka iriya hepfo. Ndavuga uti nta kibazo noneho nje ntabwo yanze ko nyine byaba ndabashimira. Liliana afite ikibazo. Hanyuma nyine nshaka kukubaza tubwire ikintu cyagutunguye kuva waba mu buzima bwawe. Tubwire ikintu cyagutunguye kuri uyu munsi. Naho nuko nyine bamwereye biti. N'undi muntu bwawe byose niyo wabura ibindi byose ni iki ukunda kuruta ibindi byose? Ubawe nyine muri make waje ninde wishimiye cyane kurusha abandi mubo wabonye hano? Nishimiye gutwara na Nyarugunga. atubwire nyine mica nawe nyine ngira icyo uvuga kuri anniversaire yawe nyine. Justina nawe nagira icyo atubwira. Shiri yaguruka neza kabisa. Wari uzi ko uyu munsi uri bugira anniversaire cyangwa uzi ninde uri bugira anniversaire? No, uyu munsi rero wagize anniversaire ubimenye niwe munsi wawe wavutseho sibyo? Urayicaye. Turagushimiye ko Imana yacu dushimiye integuro yawe ko ari nziza ndetse tugutamba ibitambo by'uko turi amahoro twese izina ryawe rihabwa icyubahiro. Dutangira abanye natwe ndetse twakoranye ngo ntidutangira amahoro tugasoza amahoro turagushima. Mana byabaye amahoro umutekano ni wose wawubayemo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Hagiye kubaho gutandukana Uwiteka buri wese mugende imbere
agere iyo ajya amahoro akunezererwe izina ryawe rihabwe icyubahiro ndetse n'abasigaye nawe usabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu.